Uru ni urutonde rw'abakobwa 10 beza kurenza abandi mu bakina filime nyarwanda. Uruganda rwa filime nyarwanda rumaze gutera imbere mu buryo bugaragara cyane. Tuvuze ku iterambere rero, ntitwakwirengagiza ingeri zitandukanye z'abantu bagira uruhare mu gukora filime dukunda turi benshi. Haba abazishoramo amafaranga, abazandika, abaziyobora, abazikina ndetse n'abazitunganya. Muri ibi byiciro byose rero, uyu munsi turibanda cyane ku bakinnyi. Uru ni urutonde rw'abakobwa 10 bakina filime nyarwanda bafite uburanga burangaza abareba izi filime baba bakinnyemo, bigatuma batamenya igihe megabyte zashiriyeho, ari naho usanga bamwe bijunditse MTN na Airtel ngo megabyte zisigaye zishira vuba. Nyuma yo kureba iyi video, uratubwira uwo wasanzemo atari abikwiye cyangwa uwo utasanzemo yagombaga kuzamo. Turahera ku mwanya wa 10 tumanuka, ariko ndabizi neza imyanya itatu ya mbere iraza kugutungura cyane. Njye wumva nitwa Aniki. Duhereye ku mwanya wa 10 rero, turahasanga umukobwa wigaruriye imitima y'abantu benshi cyane cyane nyuma yo kugaragara muri filime y'Umuturanyi. Iyi filime ya Kibonke kandi twavuga ko ari nayo yamugize umusitari. Uyu nta wundi ni Isimbi Sisi Siveta wakinnye muri iyi filime yitwa Brenda, ndetse iyi filime ikaba yarahimbiwe indirimbo nayo ikitwa Brenda. Iyi ndirimbo kandi yaririmbwe na Kalifani Govinda. Uyu mukobwa, nk'uko bigaragazwa n'urubuga rwe rwa Instagram, aho akurikirwa n'abarenga 12,000, usangaho amafoto ye amugaragaza nk'umukobwa uteye neza kandi w'ubwiza budasanzwe. Ibi bikaba byiyongera ku buhanga afite mu gukina filime. Ku mwanya wa cyenda naho turahasanga umukobwa w'ikimero ukunzwe cyane n'abatari bake, akaba yitwa Iradukunda Nadine. Uyu nawe yagiye agaragarizwa urukundo n'abatari bake, kuko nawe urebye amafoto ye cyangwa se uburyo agaragara muri filime zitandukanye yagiye akinamo, harimo nk'iyitwa Behind iri kubica bigacika muri uyu murwa, nta gushidikanya nawe wakwemeza ko adakwiye kubura kuri uru rutonde. Uyu mukobwa kandi akurikirwa n'abasaga 33,000 ku rubuga rwe rwa Instagram. Twihuse cyane rero, ku mwanya wa munani turahasanga Gihozo Alia. Gihozo Alia ni umukobwa mwiza cyane ufite imiterere irangaza benshi, cyane cyane igitsina gabo. Benshi baramwitegereza bakavuga ngo ateye nk'igisabo. Ubwo abazi Ikinyarwanda kundusha muhise mwumva icyo baba bashatse kuvuga. Uyu Gihozo Alia yamenyekanye bwa mbere muri video za Nyaxo, hanyuma aza no gukina mu zindi filime zigiye zitandukanye. Uyu kandi yagiye avugwaho inkuru nyinshi zigiye zitandukanye ziganjemo ubugiraneza. Uyu mukobwa kandi akaba akurikirwa n'abarenga 48,000 ku rubuga rwe rwa Instagram. Ku mwanya wa karindwi turahasanga umunyarwandakazi nawe washajije benshi kubera ubwiza afite ndetse n'ubuhanga agaragaza mu gukina filime. Uyu nta wundi, yitwa Gatesi Kayonga Divine. Uyu yamamaye cyane nka Tesi muri filime yitwa The Secret, nayo yakunzwe cyane n'abatari bake hano mu Rwanda. Uyu munsi wa none ari gukina muri filime ya Zacu TV yitwa Kariza wa Kalisa. Uyu Kayonga kandi afite abarenga 83,000 bamukurikirana kuri Instagram ye. Tudatinze, ku mwanya wa gatandatu turahasanga umukobwa mwiza cyane yitwa Irakoze Ariane Vanessa. Yamenyekanye cyane muri filime zitandukanye, aha twavuga nka Maya, City ndetse n'izindi. Uyu rero witegereje amafoto ye, ukareba uburyo ari mwiza, ukongeraho ikimero cye kimugaragaza nk'umwana warezwe neza akanagaburirwa neza, nta gushidikanya uyu mwanya arawukwiye rwose. Ikindi kandi, abakunzi be bemeza ko uretse kuba afite uburanga, ngo uyu mukobwa afite impano idasanzwe mu gukina filime, ndetse rwose ngo filime yakinnyemo ntawe utakwifuza kuyireba. Irakoze Ariane Vanessa akaba afite aba followers barenga 95,000 ku rubuga rwe rwa Instagram. Tugeze ku mwanya wa gatanu. Aha rero nta wundi tuhasanga uretse uyu mwari wabaye ikimenya bose ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, cyane cyane kuri TikTok ndetse na Instagram. Uyu rero yitwa Uwera Judith, ariko benshi tumuzi nka Judy. Uyu mwari w'ubwiza budasanzwe yigaruriye imitima ya benshi ku mbuga nkoranyambaga abinyujije cyane cyane mu tuvidewo tugufi akunze gushyira ku mbuga nkoranyambaga ze, akenshi twiganjemo udusekeje ndetse n'ama challenges z'indirimbo zitandukanye z'abahanzi. Ariko kandi impamvu nyamukuru itumye akomeje kwigwizaho aba followers ni uburyo agaragara neza, ndetse akaba afite impano idashidikanywaho mu gukina filime nyarwanda. Filime Judy yakinnye twavugamo nk'iyitwa Agahinda ka Liza, Vanessa Series, Around Me n'izindi zitandukanye. Ubu tuvugana amaze kwigwizaho aba followers barenga 177,000 kuri Instagram, tutirengagije n'abandi bakaba 260,000 bamukurikirana kuri TikTok. Ku mwanya wa kane turahasanga Nkusi Linda. Uyu yamenyekanye nka Linda Priya, ndetse ni umwe mu bakobwa bigeze kwitabira irushanwa rya Miss Rwanda, ariko nyuma aza kwikura mu irushanwa ubwo yari ageze muri bootcamp. Uyu rero yagiye amenyekana cyane muri video zacaga kuri Afrimax TV, ndetse aza no kugaragara muri Depression Series, ntatinye kuvuga ko iri mu zamugize umusitari. Uyu nawe akaba akurikirwa n'abarenga 160,000 kuri Instagram ye. Twihuse cyane, ku mwanya wa gatatu turahasanga Dusenge Clenia. Uyu yamenyekanye muri filime zitandukanye, aha twavuga nko mu Ndoto no muri Papa Sava, aho akina yitwa Madederi. Uyu nawe akaba yarigaruriye imitima y'abatari bake, cyane cyane mu bakunzi ba filime nyarwanda. Ndetse kandi ubwiza bwe ndetse n'ubuhanga afite mu gukina filime nibyo byatumye tumushyira kuri uyu mwanya. Instagram ye ikaba ihagaze 123,000. Ku mwanya wa kabiri kuri uru rutonde rw'abakobwa beza kurusha abandi muri sinema nyarwanda turahasanga Nyambo Jessica. Uyu we rwose nta byinshi nirirwa amuvugaho, kuko nimba ureba filime nyarwanda, cyane cyane filime za Killaman, cyangwa ukaba ukurikirana imyidagaduro yo mu Rwanda, nta gushidikanya uyu mukobwa uramuzi. Uyu kandi amaze iminsi avugwa mu rukundo n'umubyinnyi Titi Brown kubera ibikorwa byinshi bigenda bibahuza ndetse n'amafoto bagiye bifotozanya, gusa bo bagasa nk'ababihakana bavuga ko ari ababesto gusa. Uyu rero akaba afite YouTube channel ye yitwa Miss Nyambo, anyuzaho filime, aha twavuga nka filime ikunzwe cyane n'abatari bake yitwa Ibanga. Nyambo kandi akaba akurikiranwa n'abarenga 169,000 ku rubuga rwe rwa Instagram. Ndabizi ufite amatsiko y'umukobwa uri ku mwanya wa mbere kuri uru rutonde. Mbere y'uko mukubwira rero, banza ufate amasegonda make cyane ukande like kuri iyi video. Ku mwanya wa mbere rero nta wundi tuhasanga uretse uyu mukobwa w'ubwiza buhebuje, akagira ikimero gitangaje kandi cyashajije benshi mu bamukurikirana. Uyu nta wundi rero ni Isimbi Alliance cyangwa se Alliah Cool. Uretse ibyo kuba ari mwiza, akaba afite n'impano itangaje mu gukina filime. Uyu mukobwa ni n'umujejetafaranga. Alliah Cool yinjiye mu bijyanye no gukina filime muri za 2014, aho yagaragaye muri filime zakorwaga na Silver Films Production, harimo nka Rwasa n'izindi. Nyuma yakomeje uyu mwuga akina muri filime zitandukanye, harimo n'ize ku giti cye. Ibyo gukina filime kandi Alliah Cool yabifatanyaga n'ibindi bikorwa bitandukanye, aho yaje no kuba UN Peace Ambassador. Ibi byose rero bikaba ari byo byamuzaniye ubutunzi ndetse n'igikundiro, haba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Kuri ubu akurikirwa n'abasaga 313,000 ku rubuga rwe rwa Instagram. Ese wowe ukurikije uko ubibona, ni uwuhe mukobwa ukina filime hano mu Rwanda tutashyizemo nyamara yagombaga kuza kuri uru rutonde? Ese hari uwo ubona twashyizemo atari abikwiye? Twandikire muri comment. Ikindi kandi, niba utarakora subscribe hano, uyu niwo mwanya mwiza wo kubikora kugira ngo utazajya ucikwa n'ibikorwa byiza tubagezaho. Wakoze cyane kubana natwe kugeza ku musozo. Imana ikurinde.